Mu gihe utari wafungura ibi bintu kuri YouTube, ndagira nkubwire ko utazigera uhembwa na YouTube na rimwe. Utu tuntu mu gihe utari wadufungura kuri YouTube, nta munsi n'umwe uzigera uhembwa na YouTube. Kandi nanone ntushobora gupostinga video irengeje iminota 15. Nanone ntushobora gushyiraho video nyinshi ku munsi, kwa kundi ukuntu ushyiraho amavideo menshi. Ukereka dutangiye. Nta kindi urakora, urafungura application yawe ya TikTok, hanyuma nurangiza uze muri account yanjye ya TikTok. Urahita ubona hano handitse YouTube, urahita ubona aha handitse YouTube, nurangiza uhakande. Ukihakanda urahita uhinguka muri account yanjye ya YouTube, ni Darius Tech. Dore ngiyi video maze kuyishyiraho nonaha, dore ngiyi video maze kuyishyiraho nonaha. Iyi video iragufasha.